nongeye kugushimira no kugusuhuza wowe muvandimwe uhisemo gutega amatwi iki cyigisho. Tugiye kwiga icyigisho cya 21 mu gitabo Abakurambere n'Abahanuzi, icyigisho cyitwa Yosefu na bene se. Mu cyigisho cy'ubushize cya 20 cyitwaga Yosefu ari muri Egiputa, twabonyemo uburyo Yosefu ubwo yahuraga n'akaga ko kugurishwa na bene se nyuma y'ishyari bamugiriye. Yabonye akaga yaragiyemo maze yibuka Imana ya se kandi arayiyegurira burundu, ayisaba kuzabana nawe mu buzima yaragiyemo bushisha. Kandi niko byagenze koko, kuko ubwo yageraga muri Egiputa akagurishwa na Potifaro, umutware w'abarinzi b'umwami. Yagiriye umugisha muri urwo rugo kugeza ubwo Potifaro yamufashe nk'umuhungu we kuruta uko yamufata nk'umugurano. Yosefu yagize umugisha ku cyo yakoragaho cyose kubwo kwiyegurira Imana no gukorana umwete, kandi ubwo ibigeragezo byamugeragaho yabashije kunesha nk'uko twabibonye. Byaje gusoza Imana imuhaye impano, kuko yasobanuye inzozi z'abatware ba Farawo, umutware w'abavuzi b'imitsima n'umutware w'abahereza ba divayi umwami yanywaga, maze uko yazibasobanuriye zose zirasohora. Ibyaje kumuhesha amahirwe y'uko yibutswe ubwo umwami Farawo yarotaga inzozi zimukura umutima. Yosefu yavuze amagambo akomeye, aravuga ati Imana niyo ibasha gusobanurira umwami ibyamuhesha amahoro mu mutima. Yaje kwegurirwa ubutware bwo kuyobora igihugu cya Egiputa, usibye ko atabaye umwami wacyo gusa, kuko umwami yari abonye ko yujuje ubwenge bwose bwari bukenewe kugira ngo igihugu kizayoborwe neza mu myaka 7 y'uburumbuke nk'uko inzozi zari ziri, maze bizagitere kudahitanwa n'inzara yagombaga nayo kumara imyaka 7 ikurikiye iyo ngiyo y'uburumbuke. Muri iki cyigisho cya 21 baragira bati imyaka y'uburumbuke igitangira nibwo habayeho kwitegura imyaka y'inzara yari igiye kuyoboza igihugu. Ku bw'itegeko rya Yosefu, ibigega binini cyane byubatswe mu mijyi yose y'ingenzi mu gihugu cya Misiri, maze bakora uko bashoboye kose ngo bahunikemo ibyasaruwe byari bitegerejwe. Ibyo byakomeje gukorwa muri ya myaka 7 yose y'uburumbuke, kugeza ubwo impeke zahunitswe zitashoboraga gupimwa ngo bamenye uko zanganaga. Maze ya myaka 7 y'inzara ibiratangiye nk'uko Yosefu yari yarabivuze. Inzara itera mu bihugu byose, uretse mu gihugu cyose cya Misiri hari harahunitswe ibyo kurya, n'ahandi hose inzara yarahayogoje. Abanyamisiri barembejwe n'inzara batakira umwami ngo abahereze ibyo kurya, maze nabo bategeka gusanga Yosefu no gukora ibyo abategeka. Inzara imaze gukomera ibaye gikwira mu bihugu byose, Yosefu akinguza bya bigega, maze abanyamisiri bagura impeke. Inzara yarakomeje igera mu gihugu cy'i Kanani, maze yogoza cyane agace Yakobo yari atuyemo. Bamaze kumva inkuru z'uko umwami wa Misiri yahunitse ibyo kurya byinshi cyane, abahungu 10 ba Yakobo bajyayo guhaha impeke. Bagezeyo boherezwa kuwungirije umwami, maze hamwe n'abo bari bari kumwe baza kwiyereka umutegeka w'igihugu, maze bamwikubita imbere bubamye. Kandi Yosefu yari yamenye bene se, ariko bo ntabwo bari bamumenye. Izina rye ry'igiheburayo ryari ryarahinduwe n'umwami, yari yaramuhaye irindi rishya. Kandi birumvikana kuko hagati ya minisitiri w'intebe wa Misiri n'umwana mutoya bari baragurishije n'Abishimayeli hari agashusho gato. Ubwo Yosefu yabonaga bene se bamwikubita imbere kandi bamwubashye cyane, yibutse za nzozi yari yararose, kandi yongera kubona bya bindi byamubayeho kera byose bigaruka imbere y'ako kanya. Abaranganyijemo amaso ye y'ubushishozi abona ko Benyamini atari kumwe nabo. Arakeka ati mbese aho ntiyaba yarahuye n'ubugome bw'abo bantu bari bafite imico ya kinyamaswa. Agambirira kumenya ukuri, ababwira bakanika ati muri abatasi, muzanywe no kureba uko igihugu gifite intege nke. Aramusubiza bati oya databuja, ahubwo abagaragu bawe twazanywe no kugura ibyo kurya. Twese turi abavandimwe b'inyangamugayo, ntabwo turi abatasi databuja. Yifuzaga kumenya niba bari bagifite wa mutima wo kwikakaza uwo berekanye igihe yari akiri kumwe nabo, no kubabaza amakuru y'iwabo. Nyamara yari azi neza ko bari bumubeshye. Yongera kubashinja ko ari abatasi, maze baramusubiza bati twese abagaragu bawe twari abavandimwe 12. Data atuye i Kanani, umuherezi wacu yasigaye mu rugo, naho undi yarapfuye. Kubwo kugaragaza ko ashidikanyije ukuri kw'ibyo bamubwiye kandi no kuba kibabona nk'abatasi, uwo mutegetsi yajyaga kubemera ari uko basabye kuguma mu Misiri kugeza ubwo umwe muri bo azagenda akazana murumuna wabo. Baramuka batabyemeye bagafatwa nk'abatasi. Ariko abahungu ba Yakobo ntibari kwemera icyo cyifuzo, kuko byari gutuma imiryango yabo yicwa n'inzara.
kandi se ninde muri bo wajyaga gufata urwo rugendo wenyine asize abavandimwe be mu nzu y'imbohe? Mbese yari guhinguka imbere ya Sate? Byasaga nk'aho bari bagiye kwicwa cyangwa bakagirwa abacakara. Niyo Benyamini bamuzana yajyaga kugirwa nkabo. Mbega ibitekerezo biteye ubwoba bagize muri ako kanya. Biyemeza kugumaho maze bagafatanya umubabaro, aho kugira ngo bongerere se agahinda bamwambuye umuhungu we wari usigaye. Ko byari byemejwe bashyirwa mu nzu y'imbohe, bamaramo iminsi 3. Guhera igihe Yosefu yatandukanaga na bene se, iyi mico y'abo bahungu ba Yakobo yari yarahindutse. Bari abanyeshyari, inkubaganyi, abanyabinyoma, abanyarugomo, kandi bagira umutima wo kwihorera. Ariko noneho ubu babonye ikigeragezo gikakaye, inarijye bavamo, ntibongera kubeshyana, bakagandukira se, kandi nabo ubwabo nk'abagabo b'ibikwerere bumvira amategeko ye. Iminsi 3 bamaze muri gereza yababereye iminsi y'agahinda gasaze. Ubwo abo bavandimwe bongeraga gutekereza ibyaha bakoze. Nibatazana Benyamini nta kabuza bazitwa batasi. Kandi ntibari biringiye yuko se ashobora kubemerera kujyana Benyamini. Maze ku munsi wa 3 Yosefu ahamagaza bene se ngo babamuzanire. Yumvaga atakomeza kubafunga igihe kirekire. Se ndetse n'imiryango yari kumwe nawe bari bamaze kuzahazwa n'inzara. Yosefu arababwira ati, dore ndi umuntu wubaha Imana, nimukora icyo mbabwira ntacyo nzabatwara. Niba muri inyangamugayo, umwe muri mwe nagume hano muri gereza, abandi mugende mujyane ingano zo kugoboka imiryango yanyu yazahajwe n'inzara. Ntimuzabure kunzanira murumuna wanyu, kugira ngo bigaragaze ko muvuga ukuri, mutazavaho mwicwa. Nubwo bashidikanyaga kose atazatuma bagarukana Benyamini, ariko bemeye icyo cyifuzo. Yosefu yavuganaga nabo hari umuntu basobanurira, maze kuko bibwiraga yuko uwo mutegetsi atabumva, baganirira imbere ye batagira icyo bishisha. Bishinjaga uko bagiriye nabi Yosefu, bagira bati, nta gushidikanya turazira ibyo twakoreye murumuna wacu. Twamugiriye nabi, adutakiye ntitwamwumva, nicyo gituma natwe ibyago bitubayeho. Rubeni wari ufite umugambi wo gukiza Yosefu bari Dotani yungamo ati, nababujije kugirira uwo mwana nabi, mwanga kunyumvira. None dore amaraso yaradukurikiranye. Yosefu wari ahateze amatwi, ananirwa kwihangana, arasohoka ararira. Arutse ategeka ko Simiyoni bamubohera imbere yabo, akongera gusubizwa muri gereza. Igihe bagiriraga nabi mwene se, Simiyoni niwe waboshyaga kandi abigiramo uruhare runini. Nicyo cyatumye ari utoranirizwa gusubira muri gereza. Kurekura bene se ngo bagende, Yosefu yategetse ko babaha ingano kandi bagasubiza rwihishwa n'ifeza bari bishyuye mu mifuka yabo. Bahawe n'impamba zo guha indogobe zabo, bari mu nzira bataha. Bageze mu nzira, umwe muri bafunguye umufuka we, atangazwa no gusangamo agafuka k'ifeza ze. Abimenyesheje abandi, bakuka umutima kandi bahinda umushyitsi, baravuga bati, iby'Imana yadukoreye ibi ni ibiki? Mbese bagombaga kubifata nk'impano y'ubugiraneza bahawe n'Uwiteka, cyangwa yabikoreye kugira ngo ibahanire ibyaha byabo, bityo barusheho kubabara? Bamenye ko Imana yabonye ibyaha byabo, none ikaba ibibahaniye. Yakobo yarahagaritse umutima, ategereje ko abahungu be bazagaruka. Maze bagarutse, abari mu mahema bakikije bose bateranira hamwe, bafite ishyushyu ryo kumva uko abo bahungu batekerereza se ibyababayeho byose. Buri wese ashya ubwoba. Imyitwarire y'umutegetsi w'Abanyamisiri yasaga nk'aho irimo imigambi mibi, kandi babyemezwaga n'igihe bafunguraga imifuka yabo. Buri wese agasanga harimo ifeza ye yahahishije. Se wari umusaza, avugana agahinda ati, mungize incike, Yosefu ntakiriho, Simiyoni ntariho, none kandi murashaka kunkuraho na Benyamini? Ibyo ni njye bibayeho byose. Uwo mwana wanjye ntazajyana namwe, kuko mwene nyina yapfuye, akaba asigaye ari ikinege. Yagirira ibyago mu nzira muzacamo, muzatuma imvi zanjye zimanukana ishavu z'igikuzimu. Ariko amapfa arakomeza, kandi uko iminsi ihita, ihaho ry'impeke bakuye mu Misiri rigenda rishira. Abahungu ba Yakobo babona ko gusubira mu Misiri batajyanye Benyamini ntacyo byaba bimaze. Buhoro buhoro bakomeza kubona uko inzara ibicikijije. Gusuhererwa kwagaragaraga mu maso h'abantu bari batuye aho ngaho, kwatumye uwo musaza amenya icyo babuze. Hanyuma aravuga ati, nimusubireyo muduhahire utwo kurya.
Mbega amagambo ateye ubwoba! Yuda aramusubiza ati, wa mugabo yaratwihanangirije ati, ntimuzongere kumpinguka imbere mutazanye na murumuna wanyu. Nureka tukajyana na murumuna wacu, turajyayo tuguhahira ibyo kurya, ariko nutamwohereza ntituzajyayo, kuko uwo mugabo yatubwiye ati, ntimuzongere kumpinguka imbere mutazanye na murumuna wanyu. Abonye ko se atangiye kunamuka ku cyemezo yari yafashe, Yuda yongeraho ati, muwo musore mujyane tubone kugenda, naho ubundi inzara yaturimburana nawe n'urubyaro rwacu. Aramwishingira kandi yemeza ko natagarura Benyamini ngo amushyikirize se, uwo mugayo uzamwokama. Yakobo nawe ntiyakomeje kuba kwizima, yaretse icyemezo yari yafashe, maze asaba abahungu be kujya kwitegura urwo rugendo. Yababwiye no gushyira uwo mutegetsi amaturo y'ibintu bike bishobora kuboneka mu gihugu nk'icyo, igihugu cyazahajwe n'amapfa, nk'amavuta yomora n'ubuki n'indyoshyandyo n'imibavu n'imbuto z'ibiti, no gukuba kabiri ifeza zo guhahisha. Ati, ngaho nimujyane na murumuna wanyu musubire kuri uwo mugabo. Ubwo abahungu be bari bagiye guhaguruka ngo bafate urugendo, batari bazi neza uko ruzabahira. Se wari ugeze mu zabukuru yarahagurutse, arambura amaboko ye, ayerekeza mu ijuru, arasenga ati, Imana nyir'ububasha izatuma uwo mugabo abagirira neza, abareke mugarukane n'umuvandimwe wanyu wundi na Benyamini. Ubundi niba abana banjye bagomba kunshiraho, ntako nagira. Mbese uyu mubyeyi Yakobo ko yari asigaye wenyine, nta mwana n'umwe mu bo yabyaye asigaranye, mbese Imana yajyaga kwemera yuko b'incike burundu? Muvandimwe, ndagusaba yuko ubwo twiga iki cyigisho uzirikana neza amagambo arimo, kuko akomeye cyane, kuko ahishura neza impamvu yatumye tubona muri Bibiliya ubwoko bwa Isirayeli bwari buri muri Egiputa. Mbese bwagezeyo bute? Ibyo ngibyo bihishuka neza muri iki cyigisho, uko Abayisirayeli cyangwa se Abayisirayeli cyangwa se aba Yakobo, abo mu muryango wa Yakobo ari nabo babaye Isirayeli, uko baje kugera muri Egiputa, nibyo twumva neza muri iki cyigisho. Yakobo amaze kwemera ko bajyana na Benyamini, barongera basubira mu Misiri, biyereka Yosefu, akubise amaso mwene nyina Benyamini. Ibineza neza biramusaba, ariyumanganya, ariko ategeka yuko babajyana iwe, bakabategurira amafunguro kugira ngo basangire. Abo bavandimwe babonye uwo mutegetsi abajyanye mu rugo rwe, ubwoba burabica, batangira gutinya yuko ari bubaze za feza bari barabonye mu mifuka yabo ubwo bataha. Bibwiraga yuko yaba yarazishyizemo kugira ngo haboneke impamvu yo kubagira abacakara. Muri uko guhagarika umutima kwabo, bihererana uwari ushinzwe ibijyanye n'urwo rugo, bamubwira ibyerekeranye n'urugendo baheruka kugirira mu Misiri, kandi kugira ngo bahamye ko ari abere, babwira icyo gisonga ko bagaruye ifeza basanze mu mifuka yabo, kandi ko bazanye n'izindi zo guhahisha. Barongera bati, ntituzi uwasubije ifeza zacu mu masaho yacu. Maze uwo mugabo arabasubiza ati, nimuhumure, mwigire ubwoba. Imana yanyu ariyo Mana ya so, niyo yashyize ubwo butunzi mu mifuka yanyu. Naho njyewe ifeza mwishyuye narazakiriye. Imitima yabo iratuza, maze babonye Simiyoni wari waravanywe muri gereza, babona rwose ko Imana yabagiriye ubuntu. Ubwo uwo mutegetsi yongeraga kubonana nabo, bamushyikirije amaturo bazanye, kandi bicishije bugufi bamwikubita imbere bubamye. Nanone yongeye kwibuka za nzozi, kandi amaze kubasuhuza arababwira ati, ni amahoro? Wa musaza so mwambwiye nawe ari amahoro? Ese aracyariho? Baramusubiza bati, umugaragu wawe data ari amahoro, aracyariho. Barongera barunama bamwikubita imbere. Yitegereza Benyamini, arababaza ati, uyu ni wa muherezi wanyu mwambwiye? Abwira Benyamini ati, mwana wanjye, Imana iguha umugisha. Ariko kuko yari amukumbuye, agira ikiniga, ntiyagira ikindi avuga. Kubw'icyo kiniga arihuta yinjira mu kindi cyumba, maze ararira. Amaze kwiyuhagira mu maso ariyumanganya, aragaruka, maze batangira ibirori. Ariko kubw'amategeko y'ubwoko bwabo, Abanyamisiri ntibasangiraga n'ubundi bwoko. Abahungu ba Yakobo bagaburira ku meza yabo ubwabo, naho uwo mutegetsi kuko yari umunyacyubahiro ukomeye, bamugaburira ukwe. Abanyamisiri bari aho nabo babagaburira ukwabo. Bamaze kwicara bose, abo bavandimwe batangajwe no kubona uko bicaye bateganye na Yosefu, hakurikijwe imyaka yabo y'amavuko, uhereye ku w'imfura ukageza ku muherezi.
Yosefu ategeka yuko bagaburira ku biryo byari ku meza ye, ariko igaburo rya Benyamini riruta ayandi inshuro 5. Ubwo yakoraga ibyo yashakaga kumenya niba umuherezi wabo bamugirira ishyari n'urwango nka bya bindi bamugiriye kera, kubera ko bari bakibwira yuko Yosefu atumva ururimi rwabo. Abo bavandimwe baganira ntacyo bishisha. Ubwo ngubwo nibwo yari abonye umwanya mwiza wo kumenya ibitekerezo byabo. Yari akifuza gukomeza kubagerageza, maze mbere y'uko bagenda ategeka ko igikombe cye cy'ifeza yanyweshaga gihishwa mu mufuka w'umuherezi wabo ari we Benyamini. Basubira iwabo banezerewe cyane, Simiyoni na Benyamini bari kumwe nabo. Indogobe zabo zari ziremerewe n'impeke, ndetse bose bumvaga basa nk'abarokotse akaga kasaga n'akabugarije. Ariko bakigera ku nkengero z'umujyi, igisonga cya wa mutegetsi kibageraho, kibabazanya uburakari kiti, ni kuki mwitura inabi wabagiriye neza? Mwibye igikombe databuja anywesha kandi akanagikoresha aragura. Mwakoze ishyano. Icyo gikombe cyari gifite ububasha bwo kwerekana ibyo bagishyizemo niba birimo uburozi. Muri icyo gihe ibikombe nk'ibyo byahabwa agaciro cyane, kuko byatumaga nta wicishwa uburozi. Kubw'icyo kirego cy'icyo gisonga, abo bagenzi baramusubiza bati, databuja, ni iki kimuteye kudutumaho ayo magambo? Imana yabujije abagaragu bayo gukora ayo marorerwa. Dore ifeza twasanze mu mifuka yacu bushize twarazigaruye tuzivanye mu gihugu cy'i Kanani. None twabasha dute kwiba ifeza cyangwa izahabu byo mu nzu ya databuja? Ngaho saka uwo muri twe uri bufatamo icyo gikombe yicwe, abandi bagirwa inkoreragahato za databuja. Igisonga kirasubiza kiti, ngaho ntibibe uko mubyivugiye, ahubwo ufatana icyo gikombe ndamugira inkoragahato yanjye, naho abandi baraba ari abere. Ako kanya atangira kubasaka, nabo bihutira kururutsa imifuka yabo. Asaka imifuka yose ahereye kuwa Rubeni, bagenda bakurikirana kugeza ku muhererezi. Icyo gikombe bagisanga mu mufuka wa Benyamini, maze abo bavandimwe barababara cyane, bashishimura imyenda yabo, maze basubiza imitwaro yabo ku ndogobe, bagaruka mu mujyi buhoro buhoro, kuko bari babisezeranye Benyamini yagombaga kugirwa inkoreragahato. Maze bakurikira icyo gisonga kugera mu ngoro, basanga wa mutegetsi agihari, bamwikubita imbere. Arababaza ati, ibyo mwakoze ni ibiki? Ntimwari muzi ko umuntu nkanjye aragura akamenya umwibye? Yosefu yashakaga ko bemera icyaha cyabo. Ntiyigeze arangwa no kugira ubushobozi bwo kuragura, ariko yageraga ngo bizere ko ashobora gusoma ibyo bibwira mu mitima yabo. Maze Yuda aravuga ati, databuja, twakubwira iki? Ntacyo twavuga, cyangwa twakwisobanura dute ko ari Imana yagaragaje icyaha cyacu? Databuja, uwo bafatanye igikombe ndetse natwe twese tubaye inkoreragahato zawe. Yosefu aramusubiza ati, kirazira, sinabakorera ibintu nk'ibyo. Ahubwo bafatanye igikombe niwe uzaba inkoreragahato yanjye, naho mwe nimusubire kwa so amahoro. Maze Yuda ahagaritse umutima cyane, yegera uwo mutegetsi aramubwira ati, databuja, mbabarira ngira icyo nkubwira, kandi bye kukurakaza, kuko kuvugana nawe ari nko kuvugana n'umwami Farawo. Mu magambo yakoze ku mutima wa Yosefu, Yuda yasobanuye intimba se yagize ubwo yaburaga Yosefu, n'uburyo yagononwe kurekura Benyamini ngo azane nabo mu Misiri, kuko ari we muhungu wenyine wari usigaye kwa nyina Rasheli, kandi se akaba yaramukundaga cyane. Maze aravuga ati, none ndamutse nsubiye kuri data tutari kumwe nawe, data atamubonye yahita apfa. Bityo rero abagaragu bawe tukaba dutumye asaza nabi agapfana agahinda, kuko nijeje data ko ntamugarura ngo mumushyikirize uwo mugayo uzanyokame. None ndakwinginze, nyemerera rwose nsigare mu mwanya we, nkubere inkoreragahato, naho we umureke atahane na bakuru be. Nashobora nte gutaha nsize uriya musore? Sinakwihanganira kureba agahinda ka data. Maze Yosefu ahita anyurwa, yabonye imbuto zo kwihana nyakuri kuri bene se. Amaze kumva uko Yuda yitanze amaramaje, ategeka ko abandi bantu bose bari aho basohoka uretse abo bagabo bonyine. Noneho ararira, araboroga cyane, aravuga ati, ndi Yosefu, koko se data aracyariho? Maze bene se bagira ubwoba cyane, ntibagira icyo bamusubiza, bamera nk'ibiragi. Umutegetsi wa Misiri, umuvandimwe wabo Yosefu, uwo bagiriye ishyari kandi baba barishe, hanyuma bakamugurisha nk'umucakara. Mbega ibintu bitangaje! Inabi yose bamugiriye bagaruka imbere.
bibutse uburyo bahinyuye inzozi ze kandi bagakora ibishoboka byose kugira ngo zitazasohozwa. Nyamara bari bamaze gukora ibijyanye n'uruhare rwabo rwo gusohoza izo nzozi, kandi nanone ubwo bari munsi y'ubutware bwe, nta gushidikanya Yosefu yajyaga kwihorera kubera inabi yagiriwe. Abonye ko baheze mu majune, ababwira ni neza ati, ndabinginze nimunyegere. Bamaze kumwegera ati, ndi Yosefu mwene so, mwagurishije bakanzana mu Misiri. Nimuhumure kandi ntimwirenganyirize ko mwangenjeje mutyo. Imana niyo yatumye mbabanziriza kuza ino, kugira ngo izakize abantu inzara. Ntimwirakarire yuko mwanguze ngo nzanywe ino, kuko Imana ariyo yatumye mbabanziriza ngo nkize ubugingo bw'abantu. Abonye ko bari bababaye bihagije kubw'inabi bamugiriye, ashaka uburyo butunganye bwo kubamara ubwoba no kubakuraho umugayo wari ubariho. Ati, noneho hashize imyaka 2 inzara iteye, kandi hasigaye indi myaka 5 ntawe uhinga ngo asarure. Imana yakoze igitangaza ituma mbabanziriza kugira ngo izabakize inzara, urubyaro rwanyu rutazazima. Simwe rero mwatumye nzino, ahubwo ni Imana niyo yangiza umutware mukuru w'umwami wa Misiri, impa kuyobora ingoro ye no gutegeka igihugu cyose. None nimwihute musubire kwa data, mumubwire muti, Imana yamuhaye gutegeka Misiri yose. None tebuka unsange, uzatura hafi yanjye mu ntara ya Gosheni, wowe n'abana bawe n'abuzukuru bawe n'amashyo yawe n'imikumbi yawe n'ibyo utunze byose. Niho nzaguhera ibigutunga n'umuryango wawe n'amatungo yawe, utazava usonza, kuko hasigaye indi myaka 5 y'inzara. Mwanyiboneye mwese, ndetse nawe mwana wa mama Benyamini, nta gushidikanya ndi Yosefu. Yosefu ahobera mwene nyina Benyamini cyane, bombi bararira. Asoma bene se bose arira, hanyuma baraganira, bicuza icyaha cyabo bicishije bugufi, kandi bamusaba kubababarira. Bari bamaranye igihe kirekire umuhangayiko n'igishinja, noneho bishimira ko Yosefu akiriho. Maze inkuru y'ibyabaye igera ku mwami bwangu, maze nawe agira ishyushyu ryo gushimira Yosefu. Ubwo yatumiraga umuryango w'uwo mutegetsi nguze mu ngoro ye, agira ati, ibyiza byose bya Misiri bizaba ibyanyu. Abo bavandimwe boherezwa iwabo bahawe amahaho menshi n'impamba n'ibintu byose byari bikenewe kugira ngo bimurire imiryango yabo ndetse n'abagaragu babo mu Misiri. Yahaye Benyamini impano z'agaciro kenshi kurusha abandi. Noneho kubwo gutinya ko bazagenda batonganira mu nzira, abihanangiriza mbere yo kugenda agira ati, ntimuzatonganire mu nzira. Mbese uru rugendo rwabo rwagenze gute? Kandi iyi nkuru igeze kuri Yakobo yabyakiriye ate? Abahungu ba Yakobo basubiye kwa se bafite inkuru ishimishije ko Yosefu akiriho, kandi ko ari umutegetsi mu gihugu cya Misiri cyose. Bakibimubwira, uwo musaza yarumiwe, ntiyemera ibyo bamubwiye. Ariko abonye amagare menshi n'amafarashi n'indogobe bihetse imitwaro, kandi yongeye kubona Benyamini ari kumwe nabo, arabyemera. Maze asabwe n'ibyishimo aravuga ati, mbega igitangaza, koko umwana wanjye Yosefu aracyariho, reka nzajye kumureba ntarapfa. Ariko nubwo bari bamubwiye iyo nkuru ishimishije, hari ikindi gikorwa cyo kwicisha bugufi. Igikorwa cyari gisigaye kuri abo bavandimwe, maze bicuza imbere ya se ko bamubeshe kandi bamugiriye inabi bikabije, bikaba byarashenguye imibereho ye n'iyabo imyaka myinshi yari ishize. Yakobo ntiyabakekagaho icyaha cy'ubugoryi nk'icyo, ariko abonye yuko ibyabaye byose byaganjwe n'ibyiza, maze ababarira abo bana bacumuye kandi abaha n'umugisha. Maze uwo mubyeyi n'abahungu be n'imiryango yabo n'imikumbi yabo n'amashyo yabo n'abagaragu benshi bahera ko berekeza mu Misiri. N'umunezero usabye imitima yabo bafata urugendo, maze bageze i Berisheba, uwo mukambwe atambira Imana igitambo cy'ishimwe, kandi asaba Uhoraho kumuha ikimenyetso cy'uko azaba kumwe nabo. Maze muri iryo joro Imana iramubonekera iramubwira iti, witinya kujya mu Misiri, kuko azagukomokaho ariho nzabagirira ubwoko bukomeye. Nzajyana namwe mu Misiri, kandi abazagukomokaho ni njyewe uzabagarura muri iki gihugu. Amen. Mbega isezerano rikomeye! Mbega uburyo Yakobo yiragije Imana kandi akajya yibaza ibyashidikanyaho byose kandi ikamusubiza.
kwizezwa ngo ntutinye kujya mu Misiri, iti kuko nzakugirirayo ubwoko bukomeye, byari bifite icyo bisobanuye. Iryo sezerano ryari ryarahawe Aburahamu ry'uko azagira urubyaro rutabarika nk'inyenyeri. Nyamara ubwo bwoko bwatoranyije bwiyongeraga buhoro, kandi igihugu cy'i Kanani nticyatumaga babasha kororoka nk'uko bari barabibwiwe. Icyo gihugu cyari gituwe n'amoko menshi akomeye y'abapagani, kandi ayo moko yagombaga kuzacyamburwa nyuma y'ibinyejana 4. Niba bakomoka kuri Isirayeli bari aho kugira ngo bazabe ubwoko butabarika, bagombaga kwirukana abatuye muri icyo gihugu cyangwa bagakwirakwira hirya no hino baturana nabo. Nk'uko Imana yari yabiteguye, ntibari kubasha kwivanga n'Abanyakanani, kuko iyo baza kugerageza kubikora bajyaga kugira akaga ko koshywa gusenga ibigirwamana. Icyakora Misiri yatanze ibyari bikenewe kugira ngo umugambi w'Imana usohozwe. Agace k'igihugu kari gatoshye kandi karumbuka niko bahawe, kababashisha kororoka vuba, kudakundwa n'Abanyamisiri kubera umurimo wabo w'ubworozi, kuko umushumba yari ikizira mu Banyamisiri, byajyaga gutuma bakomeza kuba ubwoko bwihariye kandi bwitaruye andi moko, kandi byajyaga no kubarinda gufatanya n'Abanyamisiri gusenga ibigirwamana. Bageze mu Misiri bahitira mu ntara ya Gosheni. Aho niho Yosefu yaje yicaye mu igare rye ry'umutegetsi w'igihugu, ashagawe n'ibikomangoma. Yosefu ntabwo yibutse icyubahiro cye kubwo abari bamushagaye, ahubwo muri we harimo igitekerezo kimwe rukumbi, urukumbuzi rwari rusaza umutima we. Maze akibona abo bagenzi bahinguka, ananirwa kwihanganira urukundo n'urukumbuzi yahoraga ahisha, arasimbuka ava mu igare rye maze yihutira kujya gusanganira se. Yosefu akibona se aramuhobera cyane, ararira, ananirwa kumurekura. Yakubabwira Yosefu ati, ubu mpfuye nta gahinda, ubwo ukiriho nkaba nkwiboneye. Yosefu afata 5 mu bavandimwe be ajya kubereka umwami kugira ngo bahabwe aho bazatura. Kubwo gushimira minisitiri w'intebe ari we Yosefu, umwami wa Misiri yajyaga guha abo bavandimwe imyanya ikomeye mu gihugu. Ariko kuko Yosefu yasengaga by'ukuri Yehova, yashatse gukiza bene se ibishuko bajyaga guhura nabyo iyo baba muri ubwo butegetsi bw'abapagani. Nicyo cyatumye bagira inama yo kubwiza umwami ukuri umurimo bakoraga. Abahungu ba Yakobo bakurikije iyo nama, kandi kwitondera no kumenyesha umwami ko batimutse burundu, kahubwo bahasuhukiye, bityo rero bakaba bafite uburenganzira bwo kuhava nibabishaka. Umwami bateganyirizaho gutura ariho mu gihugu cya Gosheni, hari ubutaka bwiza. Hashize igihe gito, Yosefu yazanye se kumwereka umwami. Uwo mukambwe ntabwo yari azi iby'ibwami, ariko mu buzima bwe busanzwe yari yaragiranye umushyikirano n'umwami usumba bose. Amen. Maze noneho kubwo kumva murusha isumbwe, ashyira ibiganza bye hejuru maze asabira umwami umugisha. Amen. Yakobo akiramukanya na Yosefu bwa mbere, imvugo yuzuye umunezero yasaga nkaho kwabaye nkaho ishyize iherezo ku gahinda n'ishavu yari amaranye igihe kirekire, akaba yiteguye gupfa. Ariko yagombaga kuzamara indi myaka 17 aruhukiye mu mahoro i Gosheni. Iyo myaka yari iy'umunezero ugereranije n'iyari ihise. Yabonye ibihamya nyakuri byo kwihana mu bahungu be, abona umuryango we ufite ibikenewe byose kugira ngo ishyanga rikomeye rikure, maze kwizera kwe kugundira isezerano ridakuka ry'uko bazatura i Kanani. We ubwe yari azengurutswe n'impano z'urukundo n'imbabazi akesha minisitiri w'intebe wa Misiri, kandi anejejwe no kuba mu muryango w'aho umwana we yari yarazimiriye igihe kirekire. Aha aba yishimye kandi atekanye kugeza igihe yapfiriye. Maze yumvise igihe cye cyo gupfa cyegereje, Yakobo atumiza Yosefu akigundira isezerano ry'Imana ryo kuzaragwa Kanani. Abwira Yosefu ati, mwana wanjye, ungirire neza ntumemukire, wumve icyo ngusaba, ntuzampambe mu Misiri, kandi ubindahire ushyize ikiganza munsi y'ikibero cyanjye. Nimara gutabaruka uzanshyingure muri Kanani hamwe n'ababyeyi banjye. Yosefu asezeranira se ko azabikora, ariko Yakobo ntiyanyurwa, amusaba kumurahira ko azamushyingira iruhande rwa ba sekuruza mu buvumo bwa Makipela. Mbese wari uzi ko Yosefu yari yarabyaye abana? Ahangaha baravuga ngo hari ikindi kintu cy'ingenzi cyagombaga kwitabwaho. Abahungu ba Yosefu bagombaga kubarwa mu bahungu ba Isirayeli. Yosefu aje kubonana na se ku nshuro ya nyuma, azana Efurayimu na Manase.
kubera nyina. Abo basore bari bafitanye isano n'abatambyi bakuru bo mu Misiri, kandi umwanya wa se wabaheshaga ubukire n'icyubahiro baramutse bashaka ubwabo kugirana isano n'Abanyamisiri. Nyamara Yosefu we yifuzaga ko bakomeza komatana n'ubwoko bwabo. Yagaragazaga ko yizera amasezerano y'Imana, maze kubw'abahungu be yanga ibyubahiro byose bajyaga kubonera ibwami mu Misiri, abigurana kuba mu moko y'abashumba basuzuguritse ab'Imana yari yaragize abaragwa b'amasezerano yayo. Amen. Yakobo aravuga ati, abahungu bawe bombi Efurayimu na Manase wabyariye mu Misiri mbere y'uko nza, mbafashe nk'abana banjye nibyariye, kimwe na Rubeni ndetse na Simiyoni. Bagombaga kugirwa be bwite, maze bakaba bakuru b'imiryango itandukanye. Bityo rero amahirwe yo guhabwa ubutware yari yarakoreshejwe nabi na Rubeni, yagombaga kugenerwa Yosefu, bikaba inkubwe ebyiri muri Isirayeli. Maze kuko amaso ya Yakobo yari yaratangiye kuzamo ibirori kubera gusaza, kandi ntiyari yamenye yuko abo bahungu bamuzaniye, ariko abumvise arabamenya, niko kubabaza ati, abo ni bande? Bamubwiye ko ari abo, yongeye kuvuga ati, ndakwinginze banyegereze mbasabire umugisha. Uwo mukambwe arabiyegereza, arabahobera kandi arabasoma, maze abarambikaho ibiganza, abasabira umugisha ku Mana. Nuko asenga agira ati, iyi Mana yayoboye data Isaka na sogokuru Aburahamu, iyi Mana yandagiye kuva nabaho kugeza uyu munsi, iyambereye nk'umumarayika ikankiza ibibi byose, nihawe abasore umugisha. Amen. Nta mwuka wo kwikanyiza, nta kwishingikiza ku mbaraga z'umwana w'umuntu cyangwa ubucakura bwari burimo. Imana yaramurokoye kandi iramukomeza, maze ntiyigeze yivovotera ibihe bibi byahise yanyuzemo. Ibigeragezo n'agahinda byo muri iyo minsi ntiyarakibuka ko hari icyo byamutwaye. Yibukaga gusa imbabazi z'Imana n'ineza yayo ihebuje byabanye nawe mu rugendo rwe rwose. Amen. Amaze gusabira abo bahungu umugisha, aha umuhungu w'ibyiringiro by'uko abasize kandi abazamukomokaho nubwo bazamara igihe kinini mu bucakara n'umubabaro. Icyo gihamya cyo kwizera kwe agitanga muri aya magambo agira ati, dore ngiye gupfa, ariko Imana izabana namwe kandi izabasubiza mu gihugu cya ba sokuruza. Amen. Maze byose birangiye, abahungu ba Yakobo bose bateranira aho ari aryamye agiye gupfa. Ahamagara abahungu barababwira ati, nimuterane babwire ibizaba mu bihe bizaza. Yahoraga ahangayikishijwe no gutekereza ahazaza habo, maze akagerageza kwibwira uko amateka y'ubwo bwoko butandukanye azamera. Igihe abana be bari bategereje ko basabira umugisha uheruka, umwuka wo kwerekwa umuzaho, maze ahishurirwa uko hazaza h'abazamukomokaho hazamera. Buri mwana wa Yakobo wese, hakurikijwe imico ya buri wese, agenda abwirwa uko bazamukomokaho bazamera mu ncamake. Mbese mwumvishe aya magambo? Ko bagombaga gukomoka muri aba bahungu ba Yakobo, uko bazamera kwagombaga gushingira ku mico y'aba bahungu ba Yakobo. Rubeni, fura yanjye, uri imbaraga zanjye, umwana w'umusore bwanjye, urusha bene se ishema n'icyubahiro. Noneho se yerekana uko Rubeni azamera nk'umwana w'imfura. Ariko icyaha giteye agahinda Rubeni yari yarakoze, icyo yakoreye Edari, cyatumye adashobora guhabwa imigisha y'ubutware. Yakobo aravuga ati, uri nk'amazi kuko adahama hamwe, ntuzabona ubutware. Ubutambyi bwahawe Lewi, ingoma y'ubwami n'amasezerano ya Mesiya bihabwa Yuda, umurage ukubye kabiri uhabwa Yosefu. Umuryango wa Rubeni ntiwigeze ukomera muri Isirayeli, ntiwagwiriye nk'uwa Yuda, uwa Yosefu cyangwa uwa Dani, kandi wari umwe mu yabanje kujyanwa mu bunyage. Abakurikiragaho mu myaka bari Simiyoni ndetse na Lewi, abari barafatanyije muri bwa bugome bagiriye abantu b'i Shekemu, kandi ni nabo bari bashegeye cyane kugurisha Yosefu. Kuri bo havuzwe ibi bikurikira: nzabatataniriza muri bene Yakobo, nzabanyanyagiza hirya no hino muri Isirayeli. Maze nyuma yaho, ubwo babaruraga Abisirayeli mbere yo kwinjira i Kanani, umuryango wa Simiyoni niwo wari ugizwe n'abantu bake. Ubwo Mose yasabiraga Abisirayeli umugisha uheruka, ntiyigeze agira icyo avuga kuri Simiyoni. Kandi batura i Kanani, uwo muryango wahawe umugabane muto cyane nk'uwa Yuda. Kandi nyuma yaho imiryango nk'iyo yarakomeye yigarurira ibihugu bitandukanye,
kandi itura hanze y'igihugu cy'isezerano. Lewi nawe nta murage yabonye uretse imidugudu 48 yari itataniye hirya no hino mu gihugu. Ku bijyanye n'uwo muryango, nubwo babaye indahemuka kuri Yehova ubwo indi miryango yagwaga mu buhakanyi, ahubwo bo bakomeje umurimo muziranenge batorewe wo mu buturo bwera, maze umuvumo uhinduka umugisha. Amen. Imigisha iheruka y'ubutware yahawe Yuda. Ubusobanuro bw'izina ryerekezaga ku gusingiza bwatanzwe mu buhanuzi buvuga iby'amateka y'uyu muryango muri aya magambo: Yuda, abavandimwe bawe bazagusingiza, uzanesha abanzi bawe, bene so bazunama imbere yawe. Yuda ameze nk'icyana cy'intare, umwana wanjye icyo afashe ntikimucika. Aryama nk'intare ihaze, uwamushotora yabona ishyano. Iyi ngoma y'ubwami izahora kwa Yuda, abazamukomokaho bazahorana inkoni y'ubutegetsi, bazayihorana kugeza igihe nyirayo azazira, niwe amahanga azumvira. Amen. Intare, umwami w'ishya, ni ikimenyetso gikwiriye uwo muryango Dawidi yakomotsemo, kandi n'umuhungu wa Dawidi Shilo ari we ntare yo mu muryango wa Yuda, niwe abategetsi bose bazaramya, kandi amahanga yose azamusingiza. Amen. Yakobo yabwiye abana be hafi ya bose, abwira abana be benda kuba bose ko bazamererwa neza. Hanyuma izina rya Yosefu rigerwaho. Mbese Yosefu yavuzweho iki? Maze umutima wa Yakobo usabagizwa nuko yasabaga yuko imigisha isukwa ku mutwe w'uwari waratandukanijwe na bene se. Yosefu ni ishami ry'igiti cyera cyane, ishami ry'igiti cyera cyane kiri hafi y'isoko. Amashami yacyo arenga inkike y'igihome. Abarashi bamugiriye iby'urwango, bamurasha imyambi y'akarengane, ariko umuheto we nturakabanguka. Amaboko ye n'intoki ze bikomezwa n'amaboko ya ya ntwari ya Yakobo. Imigisha so ahesha irenze yaheshejwe na data na sogokuru, igera ku rugabano rw'imisozi ihoraho, izaba ku mutwe wa Yosefu. Mu izingiro rye niwe mutware wa bene se. Amen. Mbese mwumvishe umugisha Yosefu yahawe, kandi mwumvishe imigisha itandukanye abavandimwe be bahawe. Yakobo yari umuntu ugira urukundo rwinshi. Urukundo yakundaga abahungu be rwari rukomeye kandi rwuzuye impuhwe. Urupfu rwe rwabaye igihamya cy'uko atari afite aho abogamiye cyangwa urwikekwe. Yari yarabababariye bose, kandi yarabakundaga kugeza ku muherezi. Impuhwe ze za kibyeyi zigaragarira mu magambo yo gutera umwete n'ibyiringiro, ariko imbaraga y'Imana yamugumyeho, maze kubwo gukoreshwa na Mwuka w'Imana bituma avuga ukuri n'ubwo bwose kwari gushaririye. Nk'uko twabibonye mu migisha yabahaye, hari abo yagiye avugaho ibintu bikomeye, niyo mpamvu bavuga ngo ni ukuri kwari gushaririye, ariko yarakweruye arakubabwira kose. Amaze gutanga umugisha bwa nyuma, Yakobo yongeye gusubiramo ibyerekeye aho bazamuhamba amaze gupfa. Ati, nimara gupfa muzanshyingure hamwe n'ababyeyi banjye mu buvumo buri mu murima wahoze ari uwa Efuroni w'umuheti. Uwo murima uri i Makipela. Aho niho bashyinguye Aburahamu n'umugore we Sara, na Isaka n'umugore we Rebeka na Leya. Nuko rero igikorwa giheruka cyaranze imibereho ya Yakobo cyabaye kugaragaza ukwizera kwe ku masezerano y'Imana. Amen. Imyaka iheruka ya Yakobo yabaye nk'ikigoroba cy'umutekano n'ikiruhuko nyuma y'umunsi w'akaga n'umuruho. Imibereho ya Yakobo iheruka yabaye nk'ikigoroba cy'umutekano n'ikiruhuko nyuma y'umunsi w'akaga n'umuruho. Kuko nyuma y'umubaro mwinshi yari yaragize mu mibereho ye yose, ndetse n'ibigeragezo yanyuzemo byari ibigeragezo bikomeye cyane. Nyuma y'agahinda gasaze yari yaragize nyuma yo kubura umwana we yakundaga cyane Yosefu mu myaka y'iheruka, impamvu avuga ko yabaye nk'ikigoroba cy'umutekano n'ikiruhuko nuko yaje kubona uwo mwana, maze aramwishimira, yatuza akanwa ke ati, ubu niyo napfa ntabwo naba mpfanye agahinda. Amara imyaka igera kuri 17 mu ntara ya Gosheni.
aho yari aturije kandi yarebaga ubwoko bwe burimo bwororoka buguwe neza bufite amahoro. Nk'uko batubwiye ngo Egiputa yatanze ibyari bikenewe kugira ngo umugambi w'Imana usohozwe. Uwo Yakobo yabwiwe ajya gutangira urugendo rwerekeza mu Misiri ngo nzabana nawe kandi urubyaro rwawe niho nzaruhindurira ubwoko bukomeye. Ibyanditswe biravuga ngo nibigeza nimugoroba hazaba umucyo, muri Zakariya 14:7. Ujye witegereza umuntu w'indakemwa, urebe umuntu w'intungane, bene abo banyamahoro bisazira neza. Amen. Zaburi ya 37:37. Ahangaha batubwira incamake y'ubuzima bwa Yakobo n'ibyo yanyuzemo. Bati Yakobo yari yaracumuye kandi yarababaye bikomeye. Yamaze imyaka myinshi akorana umwete, yita ku nshingano ze ndetse ashavuye uhereye igihe yahungaga akava kwa se kubera icyaha cye yakoze gikomeye. Yari impunzi itagira aho yikinga, atandukanywa na nyina kandi ntibongera guhura mu mibereho yabo yose. Akora imyaka 7 kugira ngo ahabwe uwo yakundaga, ahagera aho ariganywa. Yakoreye umugabo wifuzaga kandi akikanyiza iyi myaka igera kuri 20 yose. Uwo mugabo abonye ubutunzi bwa Yakobo burushaho kugwira n'abana bakurira iruhande rwe, ntibyamushimisha maze ashaka ko bagabana. Yahangayikishijwe no gukozwa isoni n'umukobwa we, uwo bavuga hano Dina. Ahagarika umutima no guhora kw'abahungu be, ababazwa n'urupfu rwa Rasheli, aterwa agahinda n'icyaha kidasanzwe cyo kwica cyakozwe na Rubeni, ababazwa n'icyaha cya Yuda, ashengurwa n'uburiganya bukomeye n'inabi yagiriwe Yosefu. Mbega ukuntu urutonde rw'ibibi rwari rurerure kandi rucuza umwijima imbere ye. Yakomezaga kugenda asarura imbuto z'ibikorwa bibi yakoze ku ikubitiro. Yabonye ibyaha by'abana be bikomeza kugwira biturutse ku cyo yari yarakoze. Ikibabaje kurutaho ni uko icyaha cyari gisohoje umurimo wacyo. Nta muntu uhanwa ngo ako kanya bimushimishe, ahubwo biramubabaza. Nyamara ababyitoje amaherezo bibabyarira amahoro n'ubutungane. Abaheburayo 12:11. Wumva aya magambo neza muvandimwe. Umwuka w'Imana wandika amafuti yose y'abantu batunganye, abatoranijwe kubera ineza y'Imana. Kandi ikigeretse kuri ibyo, amafuti yabo agaragazwa neza kurenza ibyiza bakora. Ibi byateye benshi kwibaza kandi bihurwaho inkozi z'ibibi bwo kunyega Bibiliya. Nyamara ni kimwe mu bihamya by'ingenzi by'ukuri kw'ibyanditswe byera ko nta bibi bikorwa ngo bihishwe, cyangwa ngo ibyaha n'ababikoze nubwo baba bakomeye bate ngo byirengagizwe. Intekerezo z'abantu zirangwa buri gihe no gucira abandi imanza ku buryo bitashoboka ko bibuza kubugama. Iyo Bibiliya iza kuba yaranditswe n'abantu batayobowe n'umwuka w'Imana, nta gushidikanya bajyaga kwerekana imico y'abantu bayo b'icyubahiro mu buryo bushyeshyenga gusa. Ariko nk'uko biri, dufite aho ibyo banyuzemo byose byanditswe mu buryo nyakuri. Abantu Imana yagiriye neza kandi ikabaha inshingano ikomeye, kenshi na kenshi batsindwa n'ibigeragezo maze bagakora icyaha. Ndetse nk'uko natwe muri iki gihe duhirimbana, tugakozwa hirya no hino, maze kenshi na kenshi tukagwa mu bishuko. Imibereho yabo irimo amafuti n'ubusazi biri imbere yacu kugira ngo bidukomeze kandi bidukebure. Amen. Iyo bagaragajwe nk'abatagira ifuti na rimwe, natwe nk'abanyabyaha duhita twiheba kubera amakosa yacu no kudatungana byacu. Ariko iyo tubonye abandi bacogoye nk'uko natwe byatubayeho, aho baguye mu bishuko nkatwe, nyamara kandi bakongera bakabyuka bakanesha babiheshejwe n'ubuntu bw'Imana, bidutera umwete wo kongera kumaranira gushaka ubutungane. Amen. Nubwo rimwe na rimwe bajyaga bacogora, bakongera kugaruka mu nzira bahozemo, maze Imana ikabaha umugisha, natwe imbaraga za Yesu zibasha kuduhindura abaneshi. Amen. Ku rundi ruhande, ibyanditswe ku mibereho yabo bishobora kutubera imiburo. Bigaragara ko Imana itazigera na rimwe ihishira icyaha. Ibona icyaha mu bantu ikunda cyane, kandi irwanya icyo cyaha cyabo birenze ukwirwana nacyo mu bafite umucyo muto n'inshingano zitaremereye. Bamaze gushyingura Yakobo, bene se ba Yosefu bongeye kugira ubwoba bwinshi, batinya ko hari wenda Yosefu nabona se agiye azahera kakihorera icyaha gikomeye bari baramukoreye, maze batinya kumwegera, ahubwo bamwohereza ubutumwa bati so atarapfa yadutegetse ibyo tuzakubwira, agira ati ndakwinginze baba
kubabarira bene si igicumuro n'icyaha bakugiriye nabi. Nubwo bakugiriye nabi, ndagusabye ugirire imbabazi abagaragu b'Imana ya so. Maze ubwo butumwa bubabaza Yosefu bituma arira. Maze bene se babibonye batyo, baramusanga bamwikubita imbere, baramubwira bati, dore turi hano abagaragu bawe. Urukundo Yosefu yari afitiye bene se rwari rwinshi kandi ruzira kwikanyiza. Maze ababazwa nuko bibwiraga yuko afite umutima wo kubitura inabi bamugiriye. Maze Yosefu arabasubiza ati, mwitinya, ntacyo nzabatwara, sinakwishyira mu cyimbo cy'Imana. Mwari mwagize imigambi yo kungirira nabi, ariko Imana ihinduramo ibyiza kugira ngo ikize abantu benshi nk'uko namwe mubyirebera. None rero mwitinya, nzabatungana n'abana banyu. Imibereho ya Yosefu ni ikigereranyo cy'imibereho ya Kristo. Ishyari niryo ryatumye bene se ba Yosefu bamugurisha ngo ajye kuba umucakara. Bizeraga ko bagiye kumukoma imbere kugira ngo atazarushaho gukomera. Kandi ubwo yajyanwaga mu Misiri, bibeshye ko batazongera guhagarika umutima kubw'inzozi ze, ko bakuyeho ibyatumaga zisohora byose. Ariko imigambi yabo ihindurwa n'Imana kugira ngo isohoze ibyo bashakaga kubuza gusohozwa. Amen. Ni nako abatambyi bakuru bagiriye Kristo ishyari, batinya ko yakwireherezaho abantu, bigatuma batabakurikira. Bamwishe bagira ngo bamubuze kuba umwami, ariko kandi bagize batyo nibwo byatumye ibyo bibaho. Amen. Binyuze mu buretwa mu gihugu cya Misiri, Yosefu yabaye umucunguzi w'umuryango wa se, nyamara ibyo ntibyabagabanyirije icyaha. Ni nako Kristo yabambwe n'abanzi be, bigatuma aba umucunguzi w'abantu, umukiza w'abacumuye, n'umutware w'isi yose. Ariko icyaha cy'abamwishe cyari icyaha gikabije cyane, nk'aho ukuboko kw'Imana kugira neza kutari kwayoboye ibyabayeho, kugira ngo ikuzo ryayo no kugira neza kwayo ku bantu kugaragare. Nk'uko Yosefu yagurishijwe na bene se akagurwa n'abapagani, niko na Kristo yagambaniwe n'umwe mu bigishwa be, agahanwa mu maboko y'abanzi be gica. Yosefu yarezwe ibinyoma, maze bamuroha muri gereza kubera imigenzereze ye myiza. Kristo nawe yarahinyuwe kandi arangwa kubera gukiranuka n'imibereho y'itanga yagiriraga icyaha. Kandi nubwo nta kibi yari yakoze, bamuciriye urubanza bakurikije ubuhamya bw'ibinyoma. Kandi nk'uko kwihangana no gucisha make bya Yosefu ahemukirwa kandi akandamizwa, kuba yari yiteguye kubabarira no gufasha bene se bari bamerewe nabi, byerekana uko umukiza yihanganiye uburyarya n'ibitutsi by'inkozi z'ibibi atuje, no kubabarira atari abo bagome gusa, ahubwo n'abamusanze bose bihana ibyaha byabo kandi bashaka kubabarirwa. Amen. Nyuma y'urupfu rwa se, Yosefu yabayeho indi myaka 54. Yabonye ubuvivi bwe bukomoka kuri Efurayimu, kandi arera nk'abe abana ba Makiri mwene Manase. Yabonye kugwira no gutunganirwa k'ubwoko bwe, kandi imyaka yose yahise kwizera kwe ko Imana izasubiza Isirayeli mu gihugu cy'isezerano ntikwigeze kujegajega. Amen. Abonye ko iherezo rye ryegereje, abimenyesha ubwoko bwe. Kuba yari yubashywe ari mu gihugu cya ba Farawo, nyamara kuri we aho hari mu buhungiro. Umurimo yakoze uheruka wari uwo kumenyekanisha ko asangiye ubwenegihugu n'ahazaza n'Abisirayeli. Amen. Amagambo yaheruka yaraya ngo, Imana ntizabura kubagenderera ikabakura muri iki gihugu, ikabajyana mu gihugu yarahiriye Aburahamu na Isaka na Yakobo. Yosefu yaguye mu Misiri amaze imyaka 110 avutse. Umurambo we barawosa bawushyira mu isanduku, nk'uko bigaragara mu Itangizo cya 50:26. Mu binyejana by'ubuhungiro byakurikiyeho, iyo sanduku yahamirizaga Abisirayeli ko bari abasuhuke mu Misiri, kandi bagasabwa guhoza ibyiringiro byabo ku gihugu cy'isezerano, kuko nta kabuza igihe cyo kugobokwa cyari kuzagera. Amen. Vandimwe nkunda, iki cyigisho cya 21 cyitwa Yosefu na bene se tugisoreje ahangaha. Muri iki cyigisho cya 22 cyitwa Mose. Ntuzacikwe, ugire umunsi mwiza. Say